kuna gundi munda kura. Na guri munda kura. Ha gundi ndi munda kura. Yari kumfita mafranga uranuar. Na mafranga nchaka njia kaka visi. Nyuma ibi basi ujasa na wena bjo. Na gundchaka gukura. Bivjan na gundi nde. Aha. Achi ranga aje ndobanzo gula gafanta ugo na nyuzani. Wichi. Na gushaga mafranga. Bitanu. Jo kugura gafanta. Si fanta ngubwi. Hey, yo kugura fanta. Ahubwo nanjye nzani. Muzanire fanta, naya fanta gusayanga. Naya fanta ntago nkwishuye. Okay. None nacyo twabiganira. None se mukuru. Okay. Unguriye fanta. Kubitinda hose. Nuko mu buzima bwanjye no muntu bwa mbere mbonye umuntu unguriye fanta. Mu bwa mbere ubibonye? Genda yiguze rero. Hanyuma se? Ukora iki se? Ah, va kandi byatangiye kuzana. Ibyo nkora nago bikureba wowe genduzane tugende. Meze mko. Kukurana nijoro rimwe nangaye. Inde wakubwiye se ko ndindaye. Nta muntu wakwise indaye ariko none se umuntu wese ufite amafaranga kandi adafite ahantu yayakura. Aba afite ahandi ahantu yayakura mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ahubwo se nk'ikintu cy'ikigabo gifite nk'ibiro nka 100 n'iki kuryamye hejuru kiri kukubwira ngo gira neza ndebe ukuntu ngira umuntu wumva bimeze bite. Ahubwo se uyu muhungu ntabwo arwaye mu mutwe. Ibintu uri kumbaza uri kumva bihuriye he? Ntacyo aje. Genduza ari byo uzana tugende, tujye mu kazi. Harya ugiye he? Genda ubanze uzane fanta aho ngenda akubwira waje. Nese naguri ndaya koko? Ah. Mvu bundi nta kibazo ufite. Oke ntacyo. Uri wandara mu maguru. Nuko rero genduza ni byo uzana tugende aguri no kunyerereza. Akora abakobwa nzi nkawe nubundi nyine tu. Usibye ko nari ndaye igemera kari ndaye. Pamubwire nuko ari we mutagisi meni nari mbonye hafa ubu ni ntago nakabaye ninjiye mu modoka yawe ntago ushobora kujya kuzana ibyo uzana tipu nyikwake genda rero uzane fanta tunwe tugende tuganire kamubwire amahame yange rero hame rya mbere ngenderaho nta ndaya njya ntwara nta bisambo njya ntwara nta nabagizi bana njya ntwara ngo rero sha nanjye ntago ndi ndaya ariko muri uri kundeba ukabona nsanga indaya ubundi se business indaya bahe muri iki gihugu no no akose nta muzungu muri aryamana. Nimvira ibintu natangiye kumbaza. Ke ntacyo ntacyo. Aryamana ubisuzume. Ntabwo ngende umuzungu ariko. Ako abakobwa nkaho kenshi uba bigira gutyo. Ntabwo usanga baryamana n'abasazi, baryamana n'ibisinzi, n'ibikarani byose bakajya baryamana nabyo. Nta wemera ko ajya aryamana nabo, wasanga uri aryamana n'abarwayi bo mu mutwe. Ako ntacyo. Nibikira. Ntacyo ntacyo. Reka reka ngende nkuzana. Bambwire shofe genda uzana ibyo uzana uri kunyerereza tugende. Sawa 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 sawa. Akanyabugabo kuko rwose karagushiranye. Oya ntacyo rwose bitugomba kwisubiraho, sibyo? Aha ngaho. Aya nari. Okay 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 murakoze cyane, sibyo? Utaza kunjyamanira imbere. Tujyane tugare. Shundaje. Bomze. Chunga sana. Ya. Ni kwa ndayo. Na kwa kiraya wari wowe. Kiraya? Ururaya. Yego mara. Uri ibiraya ubwo wowe. Shunago ndindaya pe. Bona ngo nje nicuruza ngo reka reka ngo mfite kandi kazi nkuru. Haransanze muri mo murashigisha igikoma se? Ubwo se sho. Sho, we wagituzi we. Hey, chunga sana. Chunga wowe. Asubundi wowe uri. We, tasame. We. Umunga. Ah. Akusubundi ufite cyane. We, naririnze we. Ko naririnze. Uzanza no bwa bushinzi bwa bakobwa. Ubwo se wubwiye. Umva nubundi ro abusaza. Umva. Ceceka. Ceceka. Ufite nshaka kukomeza. Nizere ko mu mabi yose mwakoze. Utigeze munyanduriza imodoka.
Oya, sudi twakoze ikeke. Ni ikeke bi wasanze dukora. Ira modoka mwe mu wayifungura amakinesi. Ntabwo usanze dusoze yaraje kunsuza mu kingurengo asohoka gye. Asu amusuzanya mumeze gutya nyine. Nese ugo. Imodoka njye mu murayiko. Ngo wabere ture gutizwa. Caca kagenda toka shitari mu zina rya Yesu. Wowe mwaka wowe twutoka shitari wowe. Sheri. Sha nawe nta nubwo uri kubara ukuntu. Yesu we cyo gisaza cyari. Muzahe muzahe muzahe. Arayibye. Ndabigira none ndishyura ni imodoka yabaye. Tu gândești că nu te-ai gândit să faci asta? Ne twabyumvishe nk'abaturanye ngo mwagiye mu murenge. Ayo yenda tugamba two turiho ariko ntabwo twahe tugiye mu murenge. Ahubwo yaragiye kwa kagatanye. Ariko mbabari umbwire Romide. Ushatse umuntu murarahi. Ibyo twarahiye ubukwe bwacu mwarabutashye. Amani kukoko ngo inzara yaza ngo twabone ibiryo ngo twabyara ngo tutabyara ngo nashyuha nakonja azaba umugore wanjye. Ntiyabivuze uhari. Narima baye ahubwo byapfiriye kugira ngo musume. Nago byapfuye ahubwo abaguri bikigiye bigize ibicucu. Oya ndakuzi wa muntu. Hanyuma sinzi. Witoriza ariko. Waretse nkakubwira icyo twapfuye warangiza ukajajinganyo. Rega ndakuzi ikintu wazize. Nubizi icyambere ukunda kugira iki guteramo. Icyakabiri ni iki? Nkubya icyagatatu ari nacyo cyakumira. Umuhungu wanjye ntasiramuye. Umugabo warahari? Nawe uhari wamushakira iki? Ndamushakira iki? Si ikinyarwanda nkubajije? Ariko abagore mushira isoni koko. Amezi yose mubaye mu nzu nibwo wibutse kumbaza ngo ndamushakira iki? Ninge twagiranye amasezerano. Ariko man. Okay. Ningusohora uraza kumenya uwo giranye amasezerano nawe. Rero ze kurara murariririye. Nge murarira. Cyane rwose. Ariko man. Siwo mushaka? Nge ndi umushaka. Nange naramubuze ngo umugabo wanjye arihe. Hakuzi ko mujya mwigira nkaho iranze umwaye mwamaze kuyigura ntabwo mugikodesha ntabwo muri abapangaye. Kano kazi k'ibyondo ni kuri kuvuga. K'ibyondo. Bari dutuye mu mabeto bro. Mu mabeto. Toza rero none se waje kwihenirwa muri karakara urujya he genza make mwana nawe yibaye gusenyeraho ako mwana siko rewe wamvuyemo ndakwiyamye uri ndabwiye umugore wanjye ko nkunda abagore he ikindi ntarubwo nge mbakunda ahubwo mwebwe kubera ko ncuruza product z'abagore ngomba kugira inshuti z'abagore ari bo bakiriya ariko reka nkubwire umugabo muzi amara ibyumweru binatararara mu cyumba kimwe n'umugore we hanyuma se ko ari gemba ndi gupanga iby'akazi akazi ugapanga mu gitondo saa 6 nimugoroba bo reka nkwereke abakiriya mba mfite ni mpuzamahanga mba mfite babandi babyo kwambaza ngo how long do you have how many clothes do you have and a perfume noneho iyo umugore mubwiye ngo I have 26 ahita mbwira ngo wabikoze 26 kubera iki ntiyize umva dusubire ku kibazo cy'uburaya bwawe ariko ubuye buraya ahubwo wa muvandimwe uri indaya icyakabicura ngo ntiyaranagukwigiye no kuba yanagiye ukiza amahirwe ugende no kubona mujyanye kera uba waramujyanye ndakina se ngewe ariko nanabivuze ko ari we wamvuyemo cyangwa wabikoze kugira ngo ntabwo nakuvuyemo ahubwo mbwira ubundi mbere yuko mujya mu murenge mwapfuye ibiki ese sibyo narengiye kukubwira aho nyarutse nyarutse avuga ngo ndikwihuta kuvuga ngo rya makomari ntago yumva rya makomari ntago ahaga yego rya makomari arafuha okay rero sasa ikintu cyo kukubwira cyangwa nyine amafaranga y'inzu nta no bintu ngiye negosiye nawe uwo mwagiranye amasezerano aze kuza kukwishyura ntago uri umugore we ndu umugore we ariko singe twagiranye amasezerano mu mategeko kwandika kugira ntegereje ngo tuyagirane ngiye mu mategeko kwandika ngo iki ariko iyo tuba twaragiranye amasezerano ni kukwishyura ibyo umugore nibyo by'umugabo umutegereze cyangwa ubyihorere akwa mudamu rika njewe rika nkubwire ndagusaba inzamuri isukari please ntabwo uvugaga uri kunsakuriza umwana wangira atuma adasinzira banyiri ibyondo twaragowe koko ubu nsigaye mvuga nari mwaboneke se nsigaye mvuga hejuru y'amazu yanjye umupanga yagashaka kunkubita ahubwo wari wanakubitwa ahubwo mu gipangu cyanjye windakaza windakaza mu gihugu cy'u Rwanda ahubwo ugiye kumureba uze kuza kuza nyuma ibyo bindi bingwa abanye umbwire mu gihugu cy'u Rwanda ninge mugabo wabo kubitiwe we ndakaroga iwawe No. Kabiri kangahe se mbaye umugore wawe di? Ndi kuvuga kubitiwe iwanjye ari umurokore. Nasi iwawe kuko turagukodesha. Mugiye tugukodesha izi nzu ni zacu tuza rero. Mada ko mbona washyushye watugose uwita. Birakureba se? Nkubu wagutuma cyangwa ubwo cyutaka cyara umubo wakize. Ngaho njya kukizana nsohore mu niryo cyo nsohora. Kandi noneho ngewe ikintu umubwira.
by'amakomari afuha akagera ku rwego rw'uko afuhira na product incuruzi niba njyanye kaga perfume kibumbi 25 ntago ushobora gushyira umukiriya product uri muramubwira ngo hitunyishira ngo nigenere ngo madam aranegereje uragenda kumbwira ngo umukiriya mwiza noneho ari umugore uri kumva hari utugambo twiza ukanamusekera nyine cyane kugira ngo nyine uwo mukiriya anishima kwishyura uwo mugore aho uwo mugore ataguwe ni he mu byukuri byamakomara rafu yego ni ngombwa aragukunda ni ngombwa ariko se none nzacuruze gute mutunge gute ireka fuhe ni mugihe stone umucinyuma rimwe kabiri gatatu kane gatatu umucinyuma hanyuma umucinyuma kangaye wose ibyo kumbeshya ntabwo bizi ko ibyo rumbero kandi umusore maze gushaka usibye abakiriya b'inshuti mfite bo bagore bagura perfume bagura twenda twimbere hari abandi ngiye kwaka ku murenge testation nimba ari ya indi basore ya prive jewe ndagukubita imizi ahubwo banze umereze priave priave nta n'ubwo nakose iyo twagoye urayinsubiza ntago ngukubita ngiye n'amafaranga mundi mu yose n'amezi yose murimo urandusha n'uburakari wowe ukanabyimba wowe kananshuka byanditse se ko tukurima ayo mafaranga hari upa profite byanditseho hari amasezerano twagiranye se cyane nahisemo gutuza tuza rero nahisemo gutuza tuza nyine n'undi ukomeza utuze naza uze kuza kumubwira ibyo byose kandi wa mudamu y'inkujwibuye ngo wagira ute wagira ute bigerageze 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 wagira ute nashaka gukubita umugore ariko nakunyuka nashaka gukubita umugore n'abatari wowe n'abatari wowe cyewe utagira ngo ni kara kagabo wiri gufata nakagabo nyine ugasuraho n'umurushiki mbere yuko mujya mu kwa kagatanya nako yari yaragufasha nako yari yaragufasha yari yamfata tutarabana ubwo rero yari ataraba umugore wacu hatajya n'umuntu unyura ngaho ndi kuvuga ibintu by'umugore wawe amabanga yabashakanye agomba kuba hagati yabo ibaze ko nyazi yarambutse araza nsanga he muri boutique yanjye ase wundi yakura nifite ibibazo byo kujya uyakura uyakura aho nyakura rige genda curuza curuza uyu mwinjye eh warangiza ugacuza namagambo urumedereka mubwire no eh ndinje mu ndamwereza gasabone ngari ko ngo kwa runaka zaraye zivuze induru kwa runaka nimiriro ibyo ntago biba bindeba none nange rero kugira ngo abakiramba fashe neza mba mbyunje ngo ati nikiraya fata isabune nikiranda kizi kiri eh ukungukira kuri ngewe yanjye nikiramba nabahaye eh so rero tutavuza amagambo menshi bo nuri umucuruzi nkabundi eh gera ko numu buru umucuruzi uzu umucuruzi ya yando umucuruzi ariko nange nkabundi wo ucuruzi biri wowe nago ucuruzi biribwa uburi biribwa eh cyabanda ariko byo nuri ibintu nkoreye ni wowe unsenye nari nabuze umuntu unsenye ni wowe unsenye ko umubwira umuntu agusenye ninde umuntu wafashe ikarama akavuga ngo ryama ko mine stone arabatandukanyije ibyo ntago byabaye ahubwo nge namubuze ariho turimo turajya ubone ni kihebe ngenda kuyamya ndagiye none se nta nuwo wabonye babari kuzi umbira cyangwa gisaza kiba hehe ntago nzahana abantu ngo ntago nzahana aba ntago nzahana none se ko twari duhuriye hari reka nkubwire wambe shuhe he byura nibyo kina nabyo nese uragira ngo mbigenze gute uragira ngo bigenze gute uragira ngo bigenze gute kuko mana yanjye umva baragufunga barampfunga None se kushaka kunyica ngiye wundi nagukoze ariko ntangazwa na confidence da ya mugi hehe uzi gusanga wowe wagazara ku mandare gukagira ngo nawe uri ministeri uzihagarariye cyangwa ufite ikintu ushinzwe muri guverinoma warampu kigaragaza ko ndindaye iremo dukana sanze muri kwikoramo ibiki mwayicu gusaga mwarimo mwe mayisonga mu bugari nakubwiye ngo nari mwashiraga kwija ki wa musuzaga mumbyinishiriza imodoka Jose uramurushiki nta murushiki se ntatwe muzi ya data ngewe ni munzu ya Sonye nyine ya data ari none se so agira inzu wowe ni Sonye ariko si wowe ni Sonye ndongere wo mugi ariko ni yaso si wowe rero ngaho tuza rero okay none umbyimba na ku mazu ya data ngaho nsohora bigerageze nankure none usasa nabikubye bigerageze mwereke okay madari kamubwire pasi sibyo mbwire iki ntabwo turi kugina iminsi ari 15 ya PV mu kubisirira nayo ampaye nayo nguhaye chaka 30 ahubwo sasa ikindi kiriho cyo ni kimwe ndaza ebera rubebe singuye rubebe amba iri andaya se none acyuye ni yashye singi basuga bo bagabari iki kubyirisha imodoka yange nabibahereye uburenganzira egari kujya kwa kabuga bagituze oh my gosh Oh my gosh, wewe gori muri uvuga ngo oh my gosh. Umva nkubwire. Imodoka yagiye. Reka gato nyine nkubwire. Hejo kira gisaza gifite imvi. Uye buretse gato nkubwire, buretse. Umva nkubwire. Nubundi ntago turi buce ku ruhande. Waretse. Eh eh utamaso zo kuryama. Ntago na twaryamana kanga ku buryo imodoka bihaniramo. Umva nkubwire, imodoka bajya basidufasha. Ngo ngwino. Urafata bunoma naribe paka irangiye koma nyoko wagicucwa nani sene ngo ndaryamana nawe ngo paka irangiye apo se gutere tujya njya kunyereka cyangwa gisaza mu ryamana naho ndamukura he kandi ndabizi bose nana kwegera ayegere oya se urabona ko ari ikibazo mfite umutezi 15 pro max wagituze bugira ngo nta ndayanze imibaho genda twagiye cyo nago abimora ngo warashatse yaba tashye hese ubu
atashye abandi bata. Eh so vuga kare inzu yawe ngamubuze kwinjira. Nyine ibaze ko nawe urumubuze kwinjira nyine. Uringirwa mu gore. Nta kibazo njye iwanje ntari buhinjira ariko ngamubuze kwinjira iwawe wankangishaga. Kandi ubuye hagaruka ngamubuze nyine. Ngo wararongowe ngo narangwe wararongowe. Nararongowe se noye nyine uyifite hano. Nabigerageza urebe. Mama yake na mama. Ngize ukuri. Uwo singe. Naragenda bona ariko aho kunyamwe nzatsitare ku mugore. Reka gato. Imani irarora kabisa ndari umugore nkaba umugabo.